Okay, batangira mutwibwira naho mworore. Nakoze nitwa Ndanda Gitari, ndi umworozi w'inkwavu mu buryo bwa kijyambere, norore mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gatenga, akagari ka Nyanza, n'umudugudu wa Bwiza. Yego. Bijyanye n'iki cyoro gishya cy'inkwavu babahaye, nuko mwari musanzwe morora, izi mpinduka nziza mwiteze mu kuvugura no kongera ubwiza bw'ubworozi bw'inkwavu mwari mufite. Murakoze. Burya koko twari dusanzwe korora, ariko umunsi twahawe inkwavu, icya mbere cyiza ni uko ari amaraso mashya, zikaba ari inkwavu za kijyambere zivuye ziturutse ahantu hizewe. Izo twari dusanzwe dufite ni inkwavu zagiye ziva mu borozi batandukanye, kubera ko nta hantu hari hazwi hari famu y'inkwavu ku buryo umworozi yajya gukurayo icyororo cyizewe. Ni ukuvuga umworozi yakuraga kuri mworozi mugenzi we, nawe yarazikuye ku buntu, n'ugasanga inkwavu zagiye zisubiramo ziva aho zavuye, ugasanga dufite twese inkwavu zimwe ku buryo zifite ibibazo bya genetike. Ariko izi nkwavu nshya zije gutanga umusaruro mushya, kandi zije gutanga no kuzamura umubare w'icyororo cyiza, inyama ku isoko n'ibindi. Yego. Ese ubundi muri rusange bijyanye n'uko musanzwe mworora, ubworozi bw'inkwavu ni ubworozi bwunguka? Urakoze. Ubworozi bw'inkwavu ni ubworozi bwunguka kimwe n'ubundi bworozi, igisabwa gusa ni ukubukora ufite intego. Ukora ubworozi bwa kijyambere ukabukora ufite intego, ukabukora wabitekereje, ugakora mass production. Ubworozi bw'inkwavu washoboye korora neza, ukorora nyinshi, isoko ryo rirahari ry'inyama abashaka korora. Rero ikibazo cyo kuvuga ngo byatanga umusaruro, byakize uwabikoze, ibyo ni ibintu biri granted. Uwabikora neza yabigize umwuga byamukiza. Ese hari nk'abantu bagishidikanya ko bashobora imari mu bworozi bw'inkwavu, ese umuntu nk'uwo ushaka kumushishikariza ni iki wamubwira muri rusange? Namubwira yuko ubworozi bw'inkwavu ni ubworozi bwororoka vuba, kandi bugatanga umusaruro mu gihe gito, kandi bukaba ari ubworozi butanga inyama zikenewe ku isoko, kuko ubworozi bw'inkwavu butanga inyama z'umweru kimwe n'inkoko. Ariko umwihariko w'inkwavu ni uko inkwavu zirya ubwatsi, ni ukuvuga zitanga inyama nziza kandi mu gihe gitoya. Rero uwaba ashaka gushora imari akabikora nk'umwuga nka business, rwose namushishikariza gushora imari mu nkwavu, kuko nabonye ari ibintu bishoboka. Nabitangiye buhoro, ariko aho bigeze ni ibintu bitanga icyizere ko umuntu ashobora no kubikora nk'uruganda. Twavuga rero ngo ubworozi bw'inkwavu burunguka. Burunguka cyane. Hari icyo wowe bwaba bwarakugejejeho? Yego. Ndacyari muri investment phase, ariko natangiye no kugurisha. Rero ni ibintu bigaragara kuko mfite demand, tuvuge nka demand y'abashaka icyororo ni benshi cyane ugereranije n'izo nabona nshobora kubaha. Nk'uyu munsi sinshobora kubona umuntu umpa inkwavu 500 icyarimwe, kandi hari abaza bavuga bati dukeneye inkwavu 500 muri uku kwezi, hanyuma mu mezi abiri tuzakenera izindi 500. Bivuga yuko turamutse dufite icyororo cyiza nk'icyo twari dufite, tukaba dufite ahantu ho kuzororera hanini, umuntu akaba afite amafaranga yarashoyemo yarabigize umwuga, ni ukuvuga ni ibintu bitanga amafaranga menshi mu gihe gito. Murakoze. Murakoze namwe.